Ngira ngiye kuririmba indirimbo za Njuga Band, ngira amahirwe imbaga z'abantu zikazumva. Mfite abamfollowinga bagera mu 65,000. 60 stade Amahoro yinjiramo abantu bangahe? Urumva kulaunchinga album ni ibiki? Si ukuzanamo abahanzi, bano bahanzi mukunda se tukabakubita peso, mukaza muje bari muje kureba, ariko nanjye nkalaunchinga. Meze fresh, amahoro y'Imana bane namwe. Bimeze bite se Banyarwanda? Sha tumeze neza Abanyarwanda, turaho turashima Imana yena. Ntushona se? Bimeze bite se uyu munsi ntabwo wagiye muri gukina? Uyu munsi ntabwo nagiye gukina, maze iminsi ndi muri konje. Kubera iki? Ya maze iminsi ndi muri konje, ni akazi katagira konje. Nyine maze iminsi nanjye ndi mu kiruhuko, urebye nyine ni ikiruhuko ndimo. Benshi bashobora kubona sinema nyarwanda cyangwa se abakinnyi ba sinema nyarwanda bakibaza mu buzima busanzwe bayeho bate. Ese filimi ushobora kuyikina ku buryo igutunga nta kindi kintu ukora? Filime irantunga, ngiye filime ngiye irantunga. Nyuma ya filime iyo ndi muri konji mba mfite ibindi bintu nkora. Iyo nagiye muri shooting ya sinema mba ndi muri shooting za video z'abahanzi zisanzwe, kuko nanjye nishiriyeho ko ngomba kuba director runaka mu bintu bigiye bitandukanye bijyanye n'amashusho. Nibyo bintu nzi. Ibyo bindi nanishyiriyeho cyangwa numva nshaka gukora muri njyewe cyangwa nsigaye nkora. Ibyo ngibyo bimashize igihe kinini, kuko aho nagiriye mu bijyanye na sinema, aho nagiye mu bijyanye na sinema narakoze, maje gukora nkajya mpura n'abadirector benshi. Abadirector twahura nkagira ikintu ngenda mbakuraho, ngenda mbikunda gutyo, kugeza ubwo nanjye nagiye njya kuri YouTube, najya kuri YouTube nkareba bitewe n'uburyo nashaka kwiga, then ngakuraho bumwe mu bumenyi kugira ngo nkore sinema cyangwa nkore directing. Hari itsinda ryawe rya Njuga Band ryaje igihe gito cyane, nanone rizima mu gihe gito cyane. Ese izimira ry'iyi Njuga Band byaje biti? Okay, industry tubamo ibamo imbogamizi nyinshi. So kujya mu itsinda rya Njuga Band ryaje mu gihe Abarundi bari benshi inaha muri Kigali mu Rwanda. Nibwo nagize igitekerezo kubera ko nari ndi kumwe n'abajama banjye b'Abarundi twabanaga mu gipangu, bakora ibintu by'ibisope, bakora ibintu bya karaoke. Bavuga ati twakora tugakora groupe, nziranye n'aba producer, indirimbo zanjye zose zikora ku ba producer, nazikoreye ku ba producer bagiye bahenze, urumva, kandi aba producer bafite agaciro, bazwi, kandi aba producer kujya gukoresha igihangano cyawe wumva wabitinya. Urumva? So nibwo nagiye gukoresha indirimbo zanjye, nibo nakoresheje indirimbo, numva ko projet zanjye zari zihenze, nta nubwo zari ziciriritse. Ariko icyatumye mpagarika cyangwa ducika intege ni itangazamakuru. Itangazamakuru nyine urabizi nawe, wenda uri umunyamakuru ariko bimbaza, ntago kubazanira indirimbo ngo kino umuntu, urumva biba byoroshye. Sinzi katabicamo, sinzi indirimbo mukino uburyo zicamo, kandi bikananangaza ukuntu umunyamakuru aguhagarara imbere akakubaza ngo urabona umuziki nyarwanda urapfira he, kandi wirirwa kuri radio ukina indirimbo z'abazungu, ugakina indirimbo z'abanyarwanda bamwe na bamwe mwagiye mutoranya, mwagize imana z'abahanzi. Nyine bigenda ibyo biba bimbabaza tu. Urumva? Bavuga ngo iyo ndebye uburyo nyine mwebwe mwifata, mwebwe nk'abanyamakuru ndabatunga urutoki. Si umwe nyine wahagarara imbere y'umuntu ukamubaza ati umuziki urapfira hehe, kandi nkuzanira ibihangano byanjye. Urumva? Nakuzanira ibihangano byanjye ngo wanyinnye, ukavuga ati yego nakwitahira najya mu rugo, ukwezi kugashira nariyumva kandi narazanye igihangano kuri radio yanyu. Birababaza cyane rero. So numva niba ugize uruhare mu kuzamura umuziki nyarwanda, kina indirimbo kuri playlist utitaye ngo ni runaka ni runaka ni runaka. Ndaza kwirinda kugira uwo mvuga mu izina, kuko siga bavuga umuntu mu izina bakakujyana muri RIB. Urumva? RIB yaraje. Ndaza kwirinda kugira uwo mvuga, ariko mwirinde gushyira ibihangano by'abahanzi ngo nuko ngo bamenyekanye. Nese wa mugani w'abantu mu myaka ingahe iri imbere? Batakivugwa ko nkunze wenda baramenyekanye, ariko nibashaka kugira abandi bafasha wenda babahanzi b'abanyamakuru nabo batumye bamenyekana, nibashaka kugira abandi bafasha mu myaka iri imbere, nibaramuka batakivugwa hazavugwa abandi. Umuziki mu Rwanda uzaba uhagaze, kuko hari agaseke kamwe mwafashe murapfundikira mudashaka gupfundura, mugapfundure mubimene hasi bishwanyagurike, twese turirimbe, n'utazi kuririmba yaririmba. Urumva dukora ikintu kizamuka Abanyarwanda babone ibintu byinshi. Njuga Band yari igizwe n'abantu bangahe? Ryari itsinda ry'abantu bangahe? Mwari mufite indirimbo zingana iki? Ese uragira ngo Njuga Band yaraswenyutse? Idasenyuka se ubu ntihagiye gushira imyaka igera muri 3 itagaragara? Twe turimo turakora, dufite ibihangano, mfite indirimbo zigera muri 12 nshyashya. Urumva na album nshatse nayikora, yaba ari album ngiye nshatse nagaruka mu muziki mvuga ati ngiye kuronshinga indirimbo za album ya Njuga Band, abazamo bakazamo, abatabishaka bakabyihorera. Urumva kuronshinga album ni ibiki? Si ukuzanamo abahanzi bano bahanzi mukunda se tukabakubita peso, mukaza muje bari muje kureba, ariko nanjye nkaronshinga. Ntago ari ibintu biba birenze, ni mu mutwe. Njuga Band irahari, dufite indirimbo nyinshi, ariko indirimbo nyinshi dufite turazikoresha iki? Turazijyana hehe? Urumva mu gihe rero turabona aho tuzijyana, nyishyiramo wansuye wayibyina utayibyina ibyo nibikureba urataha, urumva, ariko wayumvisha. So ahantu mfite ubushobozi bwo kuyiplayinga ndayiplayinga. Iyo ngize amahirwe nkajya ku mafishe kwa kundi ngo natumiye mu gitaramo, ntago ngiye ngiye gukina comedy cyangwa ngiye kugira gukora ikindi kintu, ngenda ngiye kuririmba indirimbo za Njuga Band, ngira amahirwe imbaga z'abantu zikazumva. Mfite abamfollowinga bagera mu 65,000. 65 stade Amahoro yinjiramo abantu bangahe? Ntabwo z'umubare, ariko nakeka 65,000 mfite kuri Instagram. Iyo mfashe agace k'indirimbo nkagashyiraho, abenshi bajya mu bihumbi bingahe barakabona bakagashima cyangwa bakajya. Iyo wakoze like sinyeka yuko utumvisha icyo kintu, sibyo? Ngo wakibonye wacyumvishe. Njye nshimira Imana kuko n'abana abantu bankurikira nimo mereza ibintu byanjye, abandi nibashaka bazabireke kubikina, kuko n'ubundi se ko bikora ntaho neza rubanda. Umuntu agira abafana bake nabo. Hari umunyamakuru duheruka kumva ngo mwari mufitanye ikibazo, waramuhaye amafaranga yawe ngaye kwijeje kuzapromotinga ibihangano byawe. Uyu munyamakuru ninde? Ko iki kibazo cyagiye hanze kikavugwa, uratwibutsa uyu munyamakuru mwari mwagiranye ikibazo ninde? Amafaranga bwo wari wamuhaye yarangaye? Nyine icyo kibazo cyagiye hanze, so ntago numva ko twakomeza kubivugaho kuko abenshi babyumvishije mugize ibanga. Ariko niba weditinga inkuru cyangwa uzi gukora inkuru, ufate ibyo navuze kera uvuge yuko namugize ibanga ubishyireho mbere. Ndangewe ku mu giti cyanjye. Uyu munyamakuru ni Uncle Austin wari wavuze n'indege irashya nyine byararangiye, ngo naramubabaje kuko none se nyine tubwire amaherezo y'iki kibazo uko cyaje kurangira. Muri kino gihe, urumva kino gihe turimo ibintu biraza bikarangira, sibyo? Niba narakoze indirimbo nacika intege zo kuzikomeza kuzijyana ku maradiyo, hari impamvu, sibyo? Uhura n'abantu benshi bavuga amagambo, ugahura n'abantu benshi bavuga amagambo, ariko ku giti cyawe ku mutima wawe uba wizi, uba ufite icyo wiziho. Ntago ngiye nzongera gufata indirimbo ngo nyijyanye kuri radiyo, ahubwo wowe munyamakuru numpamagara ufite ibibazo, intro ugomba niba wanyakira iminota 30 cyangwa 15 muri radiyo yawe, intro, outro, ikiganiro, background bigomba kuba indirimbo yanjye. Mu gihe wumva utabishoboye ntuzampamagare kuri radiyo yawe, kuko nanjye nkeneye ko ibihangano byanjye byumvwa. Rega mani turirimba neza, hari ahantu hari amagurupe menshi turusha kuririmba, arahari muri kino gihugu. Njye navuga ati nazo nshaka nazitunga urutoki, navuga ati iyi groupe ngiye nyirusha kuririmba, nkafata indirimbo yabo nkayigereranya n'iyanjye, bahanze bakavuga ngo iyi ngiyi n'iyi ngiyi niyi imeze neza, kuko none umuntu niwe waje akaririmba ijambo rimwe kuva indirimbo irangiye kugeza irangiye. Aya tuyore mara. Muri minsi ribu mwamusigaye ribu yaraje. Uvuga umuntu ati ribu. Avuga umuntu ati ribu. Rero ese mu gihe uvuga ukuri iki usigaye dufunzwe umunwa kugira ngo utavuga ukuri, nyine usigaye uhitamo ugashyiraho imashini. Rero reka nkubwire ikintu cyiza. Tuvuge kuri Njuga n'abantu ndusha bo bariyizi, kuko nabo tujya twicana nkababwira ati playing indirimbo yawe naye playing yanjye. Nyarwanda. Bagaplayinga, nanjye nkaplayinga, mvuga ati: "Se Njuga Band uzongera kuvuga ko ntazi kuririmba? Hano hari tracks rero, mubaze ibihangano byanjye. Indirimbo ya mbere nakoze ni tracks rero wayikoze, indirimbo ya kabiri nakoze ni Evdex wayikoze, urumva? Indirimbo ya gatatu nakoze ni Junior Multi System wayikoze, urumva? Mfite izindi projet nyinshi zirimo zirakorwa n'abaproducer bazwi bagiye bakora amahit. Ubwo se umuproducer wakoze hit wakwemera gushyiramo jingle ye mu ndirimbo yawe, yaba ari umusazi, ni uko utaririmbye neza. Ubundi ikintu cyiza, umuproducer umutwara gake, buhoro buhoro, indirimbo yawe yashaka yiguha umwaka ushize, ariko akagukorera ibintu byiza. Ariko njyewe mfite ibintu byiza kandi nzabisohora neza mu gihe cyiza. Uzabisohora mu gihe cyiza kihe, mu gihe wumva ko udafitanye umubano mwiza n'itangazamakuru? Urindiye ko hazabaho impinduka mu itangazamakuru kugira ngo ibihangano byawe bibe byabasha gukinwa? Umuti ni uwuhe? Itangazamakuru ninde? Ni rubanda, urumva? Ngiye itangazamakuru kuri njye ngiye kurigira rubanda. Itangazamakuru rya Njuga ku giti cyanjye ni rubanda. So, rubanda rero nshatse kuvuga ni njyewe, ni wowe, ni abandi bajama banjye. Buri mujama wanjye, iki gihe haje social media, internet, ibintu byose urabizi nawe, ntabwo ari ukukubwira ibintu utazi. Ndakagukubita nkavuga ati: "Gapostinga, nutagapostinga ntabwo uraba uri umujama, uraba umbereye igipfura nka ba bandi." Urumva, uragapostinga bakarebe, urumva? Kandi urabizi, hari n'abakobwa beza bo muri iyi minsi bariho bakurikiranwa n'abantu benshi, ni abajamante banjye nabo. Ndakagukubita, yewe we, ni benshi pe. Nka batanu. Ese batanu urajya ngo mvuge bande? Muri abo benshi se, muri abo benshi batanu wababura? Hari ba Shadibu, hari abo bonyine mvuze bakubiyemo benshi, ko ni imitwe y'abakobwa bari muri iki Kigali. Ntarirarenga muhaye akantu ngo nampostingire, nzi ko benshi bakabona. Urimyoza, uravugira amatamatama, uravugira hehe, je m'en fous. Ariko nubona ko ndi gukora, urumva, itangazamakuru ryonyine ribona ndi gukora rizankurikirana ku giti cyanjye. Umugisha w'Imana, mu gihe Imana itaranongereza agatonyanga, nzakomeza ndye yandi make nabonaga, kuko abakire muri kino gihugu, wa muntu usanga ufite amafaranga ni umunyabibazo, afite ibibazo birenze ibyanjye. Nikubitira kibiri cyanjye ku mufuka, urumva? Muri iyi Kigali tubamo, Nyamirambo, wowe urabizi, kibiri ushobora kukirya iminsi 2, urumva? Nkakomeza meze fresh, urumva? Man, Nyamirambo warayobewe? Byonyine nsohoka mu rugo nkahita mva muri resitora, nasohoka hano nkava mu cyayi, nasohoka hano nkavuga ati: "Ibi ni ibiki?" Nituriye mu biryo muri make, urabizi nawe. Rero kumbwira ngo umukire uzajya guhaha hariya ngo agiye kudepa mu rugo, aradepa, ejo bafite ibibazo batangira kumubwira ati: "Ishyura banki." Yes, tugana ku musozo, Njuga, reka tugaruke ku bijyanye n'ikibazo wigeze kugirana n'umwe mu bakobwa bakina sinema nyarwanda. Uratwibutsa amazina ye. Duheruka muri mwese muri RIB. Mugani wa RIB agiye ukunda kuyigarukaho cyane. Kugeza kuri ubu bihagaze bite? Umukobwa twagiranye ikibazo yitwa Umutonasera. Twariyunze, ikibazo cyarakemutse. Ahari abantu ntihapfa abandi, urumva? Njye nawe twariyunze, twunzwe n'abantu b'abajama. Ikibazo cyari giteye gite harya? Nyine ni ikibazo, ntabwo ni ngombwa ngo mvuge ikibazo ko cyari giteye, kuko twaba tugisubije inyuma. Ni ikibazo twari twagiranye, cyararangiye. Nshobora kuba naramukomerekeje, na wenda nawe akankomeretsa, yansabye imbabazi, nawe musaba imbabazi. Turi abantu ntazibana zidakomanya amahembe. Nuko byaje kugenda nyine, filime yose itangira amagambo yandika ikarangira azamuka. Niko byagenze ku filime, byaje kurangira nyine amagambo azamuka. Ubu nta gatotsi kakiri hagati yawe nawe? Nta gatotsi kakiri hagati yanjye nawe, ahubwo na nimugoroba ushatse twagutumira ukaza ukicara hagati yacu tugasangira icupa. Hari ibirenze se? Ubu muricara mugasangira nta mutima mubi. Kuri Njuga, wumva utekereza kuzashinga umuryango wawe ryari, kukaba umugabo w'umugore? Hari hatari kweri. Ega ikibazo gikomeye. Okay. Urukundo rw'iki gihe ni magirirane tu. Udafite akantu nta mukunzi. Nyine umukobwa ubu muri iki gihe natangiye nkubwira ngo kibiri cyanjye, nkumva umukobwa w'iki gihe asigaye ashaka 100,000, hejuru y'100. Ubwo udafite 100 n'uba ufite amafaranga. Urumva uri kurya makeya umuciriritse senkane zawe. Ubwo si ubwo nzashinga urugo ryari koko? Reka mbanze nkore, nimara kukagwiza cyangwa nimara kugafata, urumva nzabatumira. Njyewe ntabirenze. Ubwo ntabirenze uduhaye ikihe gisubizo? Abasitari akenshi iki kibazo mukunda guhura nacyo, wababaza ngo ufite umwana ugasanga urivimbye, warangiza ukavuga uti abakobwa bakeneye amafaranga, kandi n'ubusanzwe amafaranga murayakorera. Iyo ngaho izi mbogamizi. Mfite umwana ntabwo nabihakana, njyewe ntabwo meze nk'abariya bavuga ngo nta mwana bafite. Mfite umwana w'umuhungu, I think amaze kugeza imyaka 2, ariko sinumvikana na nyina. Rero impamvu umuntu avuga ko akunda gushaka afite umwana, habashobora kubaho ikintu gituma utumvikana na mama we n'iki, urumva mama we bakabona ntashobotse, cyangwa kuri wowe akabona we nagushobotse. Ubwo ari wowe ari nawe udashobotse hagati n'undi, uravuze uti ashobora kuba adashobotse cyangwa nanjye ntashobotse. Noneho ku ruhande rwawe, njyewe nakunze umukobwa pe, ndamukunda, urumva kugeza aho mubyarana mwakundanye. Ariko ikintu cyambabaje ni kimwe nyine, iyo ukunze umukobwa ugeraho ukamufata nk'umuntu kubera ko yakubyariye, akajya munzanira umwana nkabona ni fresh, ntangira gushimamo gake gake, urumva ko nanjye mba narashitangaje ko ngiye gukora ubukwe. Ariko mu baby natangiye kubona, atangiye kumenya n'ababebe b'abaslay queen, urumva aba batangiye kuba umuslay queen. Ngaho yagiye muri piscine, atangiye gupostinga amafoto yambaye ubusa, atangiye kujya ku mbuga nkoranyambaga z'abandi banyamakuru, ngo dore runaka, ngo dore runaka, ngo bamubona, ngo umwana ngo uteye neza, ngo birambabaza, binjya mu mutwe. Ndavuga ati si ubundi nk'iki ngiki cyajyaga. Ndavuga ati rero cyo dupfana n'umwana, n'ubundi umwana azakura uzamwereka se. Ubu ntabwo ngo nabona umwana wanjye nyine mbayeho nk'umuntu udafite umwana, nkubwiye ngo ntabwo mfite umwana sinaba nkoze ikosa, ariko imbere y'Imana naba nkoze ikosa. So mbayeho gutyo. Abakobwa barahari benshi, ngomba kubabona, ngomba kubana n'umukobwa. Umukobwa kuko yabaye icyamamare akamenyekana ku mbuga nkoranyambaga, nicyo mwapfuye. Ubwo se ubwambure tubikire wowe ufite umugore, ndabizi ko umugore ugenda umufotora umushyire kuri stati yambaye ikariso. Niba udashaka ko mucishamo ijisho wowe ubwawe uri kubimbaza, genda umufotora. Man ntabwo ari fresh, ngewe biriya ntabwo mbikunda. Ubundi ngewe ndafuha tu. Ndafuha ku buryo no mu kabari ndarwana, tukarwana intambara, bakaterura bakashyira muri pandagari. Nta birenze abantu ku mukobwa. Ubundi iyo nkunda umukobwa ngewe ku giti cyanjye, ninkwereka n'umukobwa dukundana ndi kumwe nawe, nkamuha ati uyu mukobwa umurebe wirebe, niyo yaba nawe afite gahunda yo kuza kunkunda uwo munsi gusa, nkamuha ati bro dore sheri wanjye nguyu mucunge nawe wita wivuga ati kuko nimbona agakosa kamwe turangana, kandi nanjye mba mbizi ko umukobwa ari kumbeshya muri njye, ariko mba namukunze, mba narumamariyeho, urumva ndakunda man, ndakunda ariko nkababara. Njuga dusoza, reka tugaruke ku bijyanye n'ubuzima bwawe nyuma yo kuba wamamaye mu mafilimi, muki imbogamizi wabona umuntu ashobora guhura nazo nyuma yo kwamamara ni izihe? Imbogamizi duhura nazo mu kwamamara ni ukubura amafaranga. Iyi niyo mbogamizi ya mbere. So iyo ubuze amafaranga rero imbere ya rubanda uravugwa, uca hano hepfo uri kwitamburira n'amaguru. Ubundi njye nangira bino nagendaga n'amaguru, sinzi impamvu rero uzanca kugenda n'amaguru ngo nuko ngo namenyekanye, ngo wakagombye kuba mfite imodoka, ngo se ngo kiriya ngo ni igisitari, ngo wakibonye, ngo dogore kuntu agenda n'amaguru. Urumva niba ushaka ko ntunga imodoka wayinguriye, ntago ari ibintu birenze kuri njyewe. Rero numva imbogamizi mpura nazo ni umunwa w'abantu. Reka kuvuga amagambo menshi ngo nuko ubonye ngo umuntu aciyeho, urumva. Nanone imbogamizi ni abantu bagenda bavuga ngo ujya ubona wenda uciye nko ku muntu, so arakureba kubona ngo dore cya runaka, ngo dore duhura n'izo mbogamizi ugahita wumva watukana. Iyo utagira umutima wihangana uhita utukana. Iyo umuntu azanye ngo zo cya Ku jambo ku izina rya Konyango, dore cya Papi, dore cya Valence, dore cya gutyo, uhita wumva umujinya, kamere ikazamuka. So, nkanjye rero wifitiye ibizina bibi byo muri filime, iyo umuntu avuze ngo dore cya Kadogo, iryo jambo ariko si njye njyenyine, namaze kwiyakira ko nasanze ari bose barikoresha, urumva, kuko hari nk'akaboro, hari nk'umuntu navuga umuhanzi ariko ndamuvuga ku izina, twari turi kumwe n'umuntu turimo hano kuri 40, King James araza araparika, urumva abapeti bamwe bamubonye bati ngo dore cya King James, ngo dore wa muswera nyina ngo ni King James ndagaswi, urumva ati so mu mutuki iki, nkanjye rero tujya kamera ngo dore wa muswera nyina ngo ni Njuga, yo nyine ni ntago birangiye, sinita ku cyuri cyo tu dushobora gushwana bakageza mu gitondo. Rero kwihangana ngiye bijya binanira. Imbogamizi rero mura nazo ni ibizina mwongeraho ku mazina twebwe twiyise, niba nariyise izina Njuga ni ukwandi gushaka ibirayi, niba nariyise izina Kadogo ni ugushaka ibirayi, niba icyo niyise icyo ari cyo cyose mba ndimo ndashaka umugati.